ko ndazwe icano ubuyobozi tukareba ikijye imbere kuko nanye ntago nifuza gukomeza kuvomera mu rutete kuko nikora effort nyinshi cyane ariko nizipeye nanjye birandemereye kuko nka performance dukoze uyu munsi murayibonye gukora performance nkingi ugataha utsinzwe ibitego gutya ni ikibazo gikomeye none se komereka ati mu kwa mbere ubu tukaba tuvugana hakira amezi abiri yose cyangwa atatu urumva niyo bambwira tuzongeramo umwataka aka kanya ntacyo byahindura so umwataka wowe arakeneye kongerwamo ego n'indi myanya hari yo wakongeramo ariko aka kanya ni ukureba abahari niki batanga so rero kubahari aka kanya niho tugomba kureba igishoboka kandi buriya ni umupira w'amaguru habamo na factor chance ushobora kugerageza ibintu ariko chance itari kuri side yawe ubumenyi ni kimwe n'amahirwe ni ikindi so tuzareba aho duhuriza kuko nanjye ntabwo nifuza gukomeza mvunikira ubusa hanyuma coach uravuga uti uyu muntu akurebye n'uburyo uvuze uti nzabwira ubuyobozi turebe ibyo twakora sinshaka kuvunikira ubusa biragaragara ko wamaze kubivamo wowe tayari ubuyobozi buvuze buti komeza nta kibazo waramaze kubivamo mu mutwe urumva bitaba ari ikindi kibazo none ni sanderezi ntabwo nigeze nkubwira ko nabivuyemo ariko iyo ushyiraho effort ni zi paying off obviously hari ikintu kiba kitagenda so icyo gihe rero mureba niki kitagenda mukareba ko cyabonerwa umuti cyaba kidashobora kubona umuti mukareba ikindi gishoboka.